ebi hanyuma sinayandi makuru bimeze bite nta makuru babashe kumuvumamo nuzabite mashyashya we nabo byoroshye guteza gusa naganiye nawe nyambira kunguma kumeza nka kunika ngashyiramo imbaraga yego none rero aza no kumbwira ukuntu ngo buriya ngo mufashe ku ngufu yewe no mufashe ku ngufu urabyemeye ikintu nk'ibi ubimbwirira hano ubizeza kandi mu rugo rwe ni gute tatabyumva wese icyo gitekerezo utakimaye ndi kubikubwira ko wanjye kwivuga ngo wanti bambwiye ngo nsaba ubufasha nene gihe ubufasha ubwo aribwo nabwo nzi kubyo kuvuga birabintu ibintu bya purpose ko bigiye kumpisha amazi kazamu kusubira kwenye nabo byagira aha anitse gukina nayo ntaho uko se biraza kwitonda kandi ukunda gushishoza kose maputo arashaka iki koko n'ose wetse wo eh ushobora kumanga cyo kuyambona niwe ari je ibikambo byinshi atera ubwoba maputo agutera ubwoba eh ngo niwe ngo twakubise wakubise nyirabuja yasaze ya ako tukinyima nikanize neza kubaje kubona ko uramukobwa nawe nkwiye kumukubita kuko kumukubita byari bikwiye yego ariko noneho wowe ngongo ngo azadutera ubwoba ngo azatwica atwica twikikira ntambwire icyo giye natwe kigeze ngo twitugire gute twihagarare urumva bidakwiye igihe cyo kwihagararaho kirageze so rero icyo ngusaba ni ukunshyigikira ahubwo hari igitekerezo mfite igitekerezo mfite urabona amapoto niba atangiye kujya agera hano kenshi sibyo natekeje ndavuga ni wa mutega darsi rumba ngiye nka mutega darsi akazanyuma nka mukubita nka fera bito mu mutwe hako nawo maze gusara nabwo nzamwica oya naga nzamwica nago zamwica gusa ngo uhushije umwana njye akamugira na oya humura ngiye nzabikora neza kuburyo nzamukubita pe fera bito ahubwo ndabikora uyu munsi oya cyose ahubwo ndagusaba kugira ngo wowe wigendere uve hano ya none nibyo byakunda nigendere masige darsi ugiye ko trust me sibyo ni ibintu maze giye ntekerezaho sibyo ahubwo ndashaka kubimfasha gutyo wowe ugende in case yanavutsemo ikibazo bizavugwa yuko utaruhari kuko aba bantu nkeneye kuba isomo urumva nkeneye kugira ngo maputo muhisomo kugira ngo jojo nawe abonereho akuri kuta umwana nka wowe adukanga fesi wabonye jojo utamuruta wabonye namuruta njyewe ngo tatumenyere ngo nuko ngo afite ako sundura kuko afite amafaranga niyo yarabonye udufaranga duke akatuma nkagura zera nkuko bivuze ngo afite amafaranga ibyo nakwibaje ngenda muzi nzibye nzibye atunze nibyo datuye ntabwo se ubona amafaranga bavuga kuko yafite ntaga musa pe reka umbwire rero reka tugire reka dufatanye ngiyewe unyemerera ushaka ahantu ujya ushaka kujya gushobora umushuti wawe numvise ngo yaje nta kigari umwe wa papa wigeze kunyoherezaho hanyuma wowe ibintu bindekere please ahubwo mbwira isaha kugira ngo ngende negure umupango aha ndebera neza saa cyenda ok saa cyenda cyose wabikore gutyo sibyo kandi humura ibintu binimbwo hagize ikibazo kivukamo koko ahubwo se banza umbwire akantu gatoya prabasi waje gufata umwanzuro ntabwo simbizi pe ese nitasombye ko uko wamuhamagaye kuri telefone ntamuhamagaye ariko nyine aracyafunze umutwe birasaba kwinginga kandi twe ibyo kwinginga mpise umuntu numva ko nakwiye kwinginga atari ibintu byanjye purapasiko yahuye na cyuce kamukanga ari kudufashwa ashoboye rwose cyo sinagerageza simbizi njye ngiye ku muhanda mbese maka komeza bite bisaba brava bintu biragenda gake gake nyine numvise se ko bira byo kuneka abantu bisaba kugendamo gake gake oya ni nako nakubye nyine kugomba kugenda witonze ku buryo ubona amakuru afatika pana bya bintu bya biraho nga ahubwo biragenda cyane ahubwo se bihite none yo kumpamagaye gitaraganya na none ngo duhurire hano bimeze bite hari amakuru mashya muzaniye amakuru atari ivumbi oya se amakuru ashyushye noneho kagira inkuru n'umunwa wo kuzibara bimeze bite bivuga gutyo kuri
kubimera no gutyo none ndabikubwira afande rero ibintu birakomeye dore ejo undi nakiye kwanita nk'ibisanzwe sanga nita arimo aravugana n'akajama kamuteyenda ngo ngwanita avugana n'umujama mutenda ehe byo nabyumvise rege nsanga kuganira ariko baganira umwanya n'umva nagiye mita ni puska kuri yangu ni yaho urayibona ko kutarunini ruhari rege ni puska ndo ndahagarana n'agamatwi ako narumewe cyane wumvise wumvise anita avugana n'umuntu wa mutenda yego uno n'umusore ndetse urabyumviye wowe ubwawe nta muntu wabikubwiye nakari mbarirano nari mibere nambyumvise nize ko bafashe video cyangwa se ukari recording nibura basore kubivuga naje ni uta ndi mugihunga nanjye gusaniga amatwi kugira ngo nkunekere ngo menyere bijya mbere ubwo rwanda imeze bite hanyuma se ngo byarangiye wumvise komeza umbwire bavuze ibiki n'ibiki n'ibiki bavuze sanye ni ibintu byiganje nko ukuntu ibintu imeze baraganiye baganira ku musore nyiramubwira mwemeje ko niwe mutenda undasanye n'umwambwa ngo bakibukiranya n'uvuga ngo hari umusirikare ngo wumvikanye ko bazayigerekaho ubuze si ngiye harundi bambwira ko bazayikwegekaho nyine ngo none ngo akaba ari mu bayegekaho yego ubwo rero umvaga nyine basigana umusore nyine avuga ati imwegekeho nyine komeza imushyireho nyine basa n'abari guserera so mva makara ari ikintu ugiye gukora gerageza urebe uburyo uwo mujama sibyo wampuza nawe before yuko anita kuko kano kanya ukibimbwira ngiye guta njya kwanita nshobora kumutuma imbura bikarangira namurashe rero mbere y'uko nkuriryo nta namurasa agira anita nawe ukamurasa anita njye nahita murasa wakaba iyo telefone y'umupe zari nawe uyimupepuze kuko gihe anita ndamurangiza wayahoye baraba witishe ibintu n'ubundi ndimo ndamuneka turi kumwe njye nawe nawe yanshikira kandi amaze kunyizera amfata nk'umuntu we mu bantu twajyaga twibaza ngo ninde watinda anita twibaza se ni Robert ninde wundi kumbi ako kajama ndagashaka njya muri hangayika turacyari kumwe na anita njye nzamukunikira fone nzahizana mu mahoro ahubye no kukurasana bigerageza bikore byihuse mbere yuko umujinya unyitanga imbere kuko nunyitanga imbere ari tancho kutamubaru kuko tipe nako ningafata nzaga kamera kuryo gahita kaza kabyemeza umva ibyundi ba wigira byo kwangwa wambaye ngo tupfukamunwa tutakumenya kuramusha maputo reka se reka ntago wabikibingibi maputo rebana maputo urumbu meze se se umutwe nawe umenye eh maputo reka gufunga umutwe ndagufita ahubwo mbwira ninde wagutumye nijo jo wagutumye nijo jo wagutumye maputo urabona ibintu utari bupfiremo urabona utazapfiramo ibi bintu rero ni njya guteza umwana mbishaka urumva ninjye waguteza umwana mbishaka none se jojo niyo mpamvu yakubwiye kutumye ngo uze wiwe umwana abari kwihorera kubera urushyi ejo bundi wamukubise reka ariko maputo ndawukubita iki kintu mu mutwe nanone egama vuba maputo ubungubu ujye ucisha make niba umuntu yagutsinze ubungubu ndagufite urimo uranyuma maputo ndikubwira nde ndikukumva ubu ngubu ndigeze gute ndagufite naguteze umwana mbishaka kuko nari mbizi neza yuko iriya bici itazagenda gutyo gusa urumva nari nzi ko nawe ari gupanga nyine kandi ntarekire maputo ngiye kukumarana iminsi ahangaha urimo uranyumva cyangwa mujyane mu buyobozi nibyo ushaka ndikukubona ndikubaza nde nibyo ushaka hanyuma urashaka ko bigenda bite murekure n'inkurekure uzagaruka ngaha darisi tumureke yaraje kukwiba ibaza ariko ngo yaje kukwiba akurana n'ubwo ushaka kugira impuhwe ngo murebe ko umwana w'igitambabuga kurira amafaranga bro uri kurira amafaranga ako amafaranga ariho amaraso urumva ibyo bintu ari ibintu bizima
amafaranga kuko wahemutse kuko wisha abantu kuko wahemukiwe kwisa abantu urumve yari amafaranga asundi jojo umwana mukobwa ungana kuriye gutagushuka kandi mbona na urumuntu w'umusore re maputo ndonjya kwita ikintu umutwe ntago ujya wumva ntago ujya wumva ubu ngo nakanda urumva maputo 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 digo kumva ariko ngiye kugwa amahirwe yanyu ngiye kugira gute kugwa amahirwe yanyu reka se umuntu nzihorera ese ufite gando kuzihorera ufite gando kwihorera atari kubwama kurambabaza mureka mubwire maputo umva se urimo uranyumva Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa Dufite Imana dufite Imana Mugore neza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi Zenano ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV reka nsubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubu wa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana yahageze mire bako ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh ariko ubundi bwi uri ugira umutima cyangwa n'icyumbano baguteretse eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo mugira niba barabusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite